kwibuka means to remember. Reba uko urubyiruko rwa Rwanda rwifatanyije n'abanyarwanda muri rusange kwibuka muri kino gihe twibuka ku nshuro ya 31 abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi, baharanira ko ibyabaye mu Rwanda muri uwo mwaka bitazongera gusubira ukundi. Urubyiruko rwa Rwanda rwifatanyije n'umurenge rukomokamo wa Muyumbu ubwo bari barimo kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi, by'umwihariko muri no murenge wa Muyumbu mu mwaka w'1994. Kwa gatanu ku itariki 11 Mata 2025 urubyiruko rwa Muyumbu rwakoze urugendo rw'inzira y'umusaraba rwibuka neza kandi rwifatanya n'abo ngabo bose bazize jenoside yakorewe abatutsi uko byagenze. Dore muraza kwibona muri no documentaire. Kwibuka umusingi w'iterambere kandi duharanira ko ibyabaye mu mwaka w'1994 bitazongera ukundi. Rwanda We stand together with Rwanda. Remember the 1994 genocide against the Tutsi. To honor the memory of the more than 1 million lives lost and to pay tribute to the strength and courage of the survivor. Kwibuka. Remember, unite, unis. Jenoside yakorewe abatutsi 1994. Mumurize abafite ibikomere n'ababuze ababo azira uko baremwe. Shimire intwari zagaritse jenoside, nizihorere kandi zifite ubushobozi batwunga ubumwe. Ingengabitekerezo ya jenoside tuyirandure.